hariya mu mujyi naraharebye mbona haba amabuno y'abagore bagurisha. Kera sinzi nimba n'amabuno yariyongereye. Kera bavugaga yuko amabuno atagira amataye agura 30,000, hanyuma ikibuno n'amataye akagura 50,000. Abantu batanyurwa ntago bajya baryama ngo basinzire. Abantu batanyurwa ntago bajya babona ubuzima bwiza. Abantu batanyurwa bahora na pressure. Abantu batanyurwa ntago banezeza umutima w'Imana. Kandi abantu batanyurwa nabo ubwabo ntago bajya binezeza. Abantu bakagaya ubunini bwabo. Umuntu aragaya akagaya n'amaso afite kandi abasha kureba. Ninde muntu ufite amaso atagwamo ibitaka ngo atokorwe? Umuntu aranyurwa ananirwa kunyurwa n'amaguru Imana yamuremanye kandi abasha kugenda. Imana ijya kunde mubanza yarandemye maze kunanirwa. Abantu baragaya bakagaya Imana. Uko yakuremye kose se wigeze uyishyura? Yatuhaye amaguru kugira ngo tubashe kugenda. Ntago byari ukugira ngo tuyajyane muri mize bajye bayareba mwabagore mwe batanyurwa. Uzi ko umuntu ananirwa kutanyurwa akambara imyenda adashaka? Ngo afite utuguru dutoya kiga kwambara ibintu by'abarokore kandi atari we. Ngo afite ijosi ribi akajya hozaho agatambaro ngo batamureba. Yaguhaye ikibuno kugira ngo ujye ubasha gukora ibintu ikibuno gishinzwe gukora. Ariko ukuntu Imana yandemye, uzi ukuntu abagore babihindukiza, ukuntu Imana yandemye, ariko Imana iyo wongeraho akantu ko kuburebure iyo nzamuraho gato, Imana se yari kukuzamuraho gato kugira ngo bazakugira uruhabuzo. Niko Imana yikuzamurika kugira muremure, wagira ngo Imana ikugira urwego bajye bakuzamukiraho bagiye kubaka etaje. Mwirimbe harimo abeza n'ababi, harimo abafite amatayi n'abafite utubaho, mwirimbe harimo abize n'abatarize, mwirimbe harimo abavuka mu cyaro n'abavuka mu mujyi, mwirimbe habamo abafite amaso meza n'abafite amaso yahenengeye, habamo abafite igihagararo n'abandi nyiracari gufi. Turabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Abakunzi ba Mama Charlene Official, mwebwe mudukurikirana muri mu gihugu cy'u Rwanda, mu ntara zitandukanye, abari mu bihugu by'abaturanyi, abari mu bihugu bya Afrika bitandukanye, abari muri Amerika ya ruguru ndetse n'iyepfo, abari muri Aziya, muri Europe, muri Australia. Mwese amahoro. Nizere ko muguwe neza kandi mukomeye. Ntago twakibagirwa gusuhuza rero na za nshuti zacu z'umwihariko. Abo ngabo ni babandi bashinzwe umutekano, abagiye kugarura amahoro mu bihugu by'amahanga. Nkuko tugenda tubasuhuza, kera najyaga mvuga ngo bari mu ishyamba rya Nyungwe abantu nyine babashuti banjye. Abantu bakamwanga ko bamasharire abari mu ishyamba rya Nyungwe nibo bacunga umutekano bonyine. Hanyuma rero buriya nibo nagiriye impuhwe cyane kuko nigeze mpanyura hari imbeho nyinshi. Itamvuga intebe abana b'abahungu rwose bakora akazi gakomeye n'iyi mbeho n'aha hantu, kuko navuyemo ndanahagarara ndareba. Ariko n'ahandi rero umuntu wese ubaho kugira ngo abandi babeho, umuntu wese uzana amahoro n'umutekano n'umutuzo ni wubahwe rwose. Hanyuma bantu dukunda cyane b'abaganga, abaganga namwe mufite akazi gakomeye, noneho ubwo iminsi mikuru yageze. Umva, Imana ibahe support, muri abantu bakora akazi gakomeye kandi muritanga mugasubiza abantu ubuzima, namwe abarimu. Ariko mwebwe muri mu gakonji, namwe rero murashoboye kandi muri abantu bakomeye mu maso yacu kuko mufite ahantu mujya mutugeza. Hanyuma abandi bantu ushaka kwifuriza umwaka mwiza mu kuwusoza ndetse no kuwutangira, n'abakunzi ba Mama Charlene by'umwihariko. Ufite abakunzi, inshuti zanjye ndetse n'abafana banjye, mwese rero nimukomere, ndiho ku bwanyu. Hanyuma nishimiye kongera kubana namwe muri aya masaha no muri uyu mwanya, mbabwira ngo umwaka uzababere mwiza, muzawusoze neza kandi muwutangire neza. Hanyuma uyu mwaka ugiye kuza, ndifuza yuko uyu mwaka utarashira uzababere wo gutekereza ibyo mwakoze. Buri wese uhereye kuri ngewe dutekereze ikintu twawumazemo, dutekereze icyo twawumazemo, turebe ibintu twawumazemo, hanyuma nitwishimira kurangiye twishimira ibikorwa byiza twawukozemo. Kuko hari abantu bakwiye kuvuga n'abandi badakwiye no gushima ko bawurangije. Uwawurangije yirukanishije umuntu ku kazi, nk'uwakwiye gushima Imana ngo arawumaze. Uwarangije uyu mwaka umaze gufungisha abantu bahoye ubusa, umuntu warangije uyu mwaka amaze gutera inda abakobwa nka 3,
bose ukaba utazi iyo barara n'iyo baba. Nawe uri umuntu. Umugabo urangije uyu mwaka atagaburira abo yabyaye, agakuramo impeta ubundi akayijugunya. Umugore urangije uyu mwaka atazi aho abana be baba, nawe ukwiye kwishima ngo urawurangije. Abantu bateje abandi ibihombo, mukwiye gushima Imana ngo murawurangije. Uriya mwaka rero tugiye gutangira uzaba umwaka w'umugisha wo gutekereza ku bintu twanyuzemo bitari byiza, hanyuma tugira ishyaka ryo kubikosora kugira ngo bibe ibintu byiza, ntitugakorera ibyaha mu bindi. Tujye tugira igihe cyo kwitekerezaho. Umucuruzi ajya atekereza, kampani igatekereza, umuntu mu kazi akora akaverifiya kugira ngo arebe inyungu yaba yarabonye mu gucuruza kwe. Natwe tujye tureba aho twanyuze, turebe ibyo twagombaga gukora ko twabikoze, uko twagombaga kwitwara ese niko twabigenjeje, abo twagombaga kuri bo ese twabaye bo. Turebe ko umumaro wacu wagezweho. Abahanuzi mwisubireho, abapasiteri n'abapotre mu nsengero zanyu mutekereze ngo mbese icyo nari kumara narakimaze. Hanyuma intego rero isomo ry'umwaka rindi shaka gutanga, ndashaka kubagira inama yo kunyurwa uko muri. Munyurwe nuko muri. Muri make ndababwira ngo ujye urishaho ikiziriko cyawe kigarukira, ntuzigere ushaka kurishaho ikiziriko cyawe kitagarukira. Ubwo ndaza gutanga urugero ku ihene. Ihene iyo yamaze kumara ubwatsi aho ikiziriko cyayo kigarukira, ikifuza kurya ubwatsi kandi itahagera, ihita ica ikiziriko. Kandi iyo iciye ikiziriko iruhukira mu mitamisi, ihene ikabagwa igihe kitaragera. Mbifurije kunyurwa nuko muri. Umuntu unyurwa anezeza umutima we, kandi umuntu unyurwa anezeza imitima y'abantu, kandi umuntu unyurwa aranyurwa nta stress agira. Umuntu utanyurwa burya no kukwica yakwica ariko akanyurwa. Mu bintu ushaka kuzinjirana muri uriya mwaka mu masomo shaka kuguha, numvaga nagusabira kunyurwa n'ukuri. Nubona mu buzima bwawe udafite kubuhindura unyuze mu buryo bwizewe kandi bwiza bw'umugisha, uzemere uzaguma uko wimereye, nibyo byiza kurushaho. Ariko ngewe numvaga isomo shaka kubaho uyu munsi nuko basabira kunyurwa nuko mumeze. Ni munyurwe, abakobwa munyurwe. Abantu batanyurwa shahu bafite ibibazo. Hariya mu mujyi naraharebye mbona haba amabuno y'abagore bagurisha. Kera sinzi nimba n'amabuno yariyongereye. Kera bavugaga yuko amabuno atagira amataye agura 30,000, hanyuma ikibuno n'amataye akagura 50,000. Esase nimba yariyongereye nabyo bikiyongera simbizi. Nimba hari ikintu giteye agahinda n'ukujya kugura ibintu wiyomekaho ngo kugira ngo ukunde ugira amabuno. Ndashaka kukubwira ngo nushaka kunyurwa, nugira amabuno uzagira n'amaguru. Kunyurwa, Imana ibashoboze kunyurwa, mubeho mu buzima bwo kunyurwa. Abagore mujye munyurwa n'abagabo banyu, n'abagabo mujye munyurwa n'abagore banyu. Ujye unyurwa n'amafaranga winjiza, unyurwe n'abakiriya ufite, ujye unyurwa n'imiterere yawe, unyurwe n'umuryango uvukamo, ujye unyurwa n'uburebure bwawe, ujye unyurwa n'amanota ubona ku ishuri. Nubona ari make ujye ushaka inzira zo kuyabona ariko mu buryo bwiza. Ikintu uzashaka ntukibone binyuze mu mucyo, ujye unyurwa nacyo. Nubona ubuzima bwawe utabuhindura cyangwa ukabona wabuhinduza ikintu kitari cyiza, ujye unyurwa n'ubuzima urimo. Ndabasabira kunyurwa. Iyihuse byari ibibozi cyangwa ibihumye. Nimwige kunyurwa. Abantu batanyurwa ntago bajya baryama ngo basinzire. Abantu batanyurwa ntago bajya babona ubuzima bwiza. Abantu batanyurwa bahora na pressure. Abantu batanyurwa ntago banezeza umutima w'Imana. Kandi abantu batanyurwa nabo ubwabo ntago bajya binezeza. Nagira ngo nkubwire ngo nimwicare munyurwe, cyane igitsina gore. Abantu baragaya bakagaya uburebure bafite, abantu bakagaya ibiro bapima, abantu bakagaya ubunini bwabo. Umuntu aragaya akagaya n'amaso afite kandi abasha kureba. Ninde muntu ufite amaso atagwamo ibitaka ngo atokorwe?
umuntu aranyurwa ananirwa kunyurwa n'amaguru Imana yamuremanye kandi abasha kugenda. Umuntu abaho ngo ntanyuzwe n'ukuntu angana ngo afite ikibuno kibi kandi abasha gukora ibintu byose. Mana ya Isaka na Yakobo, Imana ijya kunde mubanza yarandemye maze kunanirwa, abantu baragaya bakagaya Imana. Uko yakuremye kose se wigeze uyishyura? Umuntu akagaya intoki ze, umuntu akagaya ibirenge bye, umuntu akagaya amazuru ye, kandi none se uragaya amazuru yawe ntubasha guhumurirwa? Uragaya uko uteye ntago byakugejeje ku kintu wagombaga kugeraho. Erega burya ingingo Imana yaturemanye ingingo Imana yaturemanye zari ukugira ngo bitugirire umumaro. Yatuhaye amaguru kugira ngo tubashe kugenda, ntago byari ukugira ngo tuyajyane muri mize bajye bayareba. Mwabagore mwe batanyurwa, uzi ko umuntu ananirwa kutanyurwa akambara imyenda adashaka, ngo afite utuguru dutoya kiga kwambara ibintu by'abarokore kandi atari we, ngo afite ijosi ribi akajya ahozaho agatambaro ngo batamureba. Ntabwo Imana yigeze irema amaso kugira ngo abe amaso meza, nugira amaso meza bakujyane muri mize bajye bakureba bishyure. Yakuremanye amaso kugira ngo ujye ubasha kureba. Hanyuma se Imana ijya kukurema ijya kuguha ikibuno? Yaguhaye ikibuno se kugira ngo bakijyane muri mize bajye bakureberayo? Yaguhaye ikibuno kugira ngo ujye ubasha gukora ibintu ikibuno gishinzwe gukora. Ariko ukuntu Imana yandemye, uzi ukuntu abagore babihindukiza, ukuntu Imana yandemye, ukuntu Imana yandemye. Ariko Mana iyo wongeraho akantu k'uburebure, iyo nzamuraho gato, Imana se yari kukuzamuraho gato kugira ngo bazakugire uruhabuzo? Niko Imana iyo ikuzamurika kugira muremure, wagira ngo Imana ikugire urwego bajye bakuzamukiraho bagiye kubaka etaje. Ukureshya ko ari ibyo ngibyo kandi binyuze Imana. Imana yaguhaye amabere manini. Imana se yaguhaye amabere manini, iyo ugenda arakuvuna unanirwa kugenda. Hanyuma se abafite amato yibona barakurushije iki? Iyo ugiye mwirimba usanga ibyiciro byose bitarimo. Mwirimbe harimo abeza n'ababi, harimo abafite amatayi n'abafite utubaho, mwirimbe harimo abize n'abatarize, mwirimbe harimo abavuka mu cyaro n'abavuka mu mujyi, mwirimbe habamo abafite amaso meza n'abafite amaso yahenengeye, habamo abafite igihagararo n'abandi ba nyiracari gufi. Ibyo nta kintu bivuze. Ingingo Imana yakuremanye ntago byari ukugira ngo bakujyane muri mize, byari ukugira ngo zikugirire umumaro. Imana ibahe kunyurwa. Ngo umugore wawe mwabanye ari muto none yarashaje, ariko n'undi uzashaka burya nawe azasaza, kandi nawe uko mwabanye ungana siko wanganaga. Nuhora abantu gusaza se wowe uzabaho udasaza. Mureke soze iki kiganiro kubera imvura, tuzagikomeza ubutaha, ariko ndizera neza ko iri somo ryitwa kunyurwa umbabarire uryoherereza abantu benshi, harimo abagore n'abakobwa. Tunyurwe nuko Imana yatugize, Imana yatwizeho kandi yadutekerejeho mbere yuko iturema. Imana nibaho umugisha. Amina.